Munyana yakomeje kutuganirira iby'umuruhu we n'urukundo rwe na Ntwari nubwo byaramayobera. Yakomeje agira ati kwiheba, kwibaza ibibazo ntubibonera ibisubizo. Ibyo byose byari byuzuye umutima, amaraso yaratangiye gukonja. Urupfu ruri kongera amajanja rudasize uwo nkunda. Inkuru yanjye na Ntwari yari igeze ku musozo ari bwo igitangira, ntaragira amahirwe yo kumubwira ko mukunda. Kanyandeko yegereye Ntwari aramubwira ati twasanze kukwica atari byiza, ahubwo turaguha ikindi gihano. Nariruhukije maze kumva ko atagipfuye, gusa igihano bamuhaye cyari kirutwa n'urupfu. Kanyandeko yakomeje amubwira ati tugiye kuguca akaguru ndetse n'akaboko kugira ngo iwanyu bazabone ubutumwa bw'uko abaryama tutabakunda na gato, nuko tukureke wigendere. Umusore umwe yunzemo avuga ati se twamukuyemo ijisho rimwe ko numva byaba ari byiza. Kanyandeko yabyemeye akoma mu mashyi ashimira uwo musore kubwo gutanga igitekerezo cyiza. Ikibazo cy'imvura n'amapfa cyari cyaburijwemo, guhangana n'uwo bitaga umwanzi nicyo cyari gikurikiyeho. Banzuye ko bagiye guhera ku jisho rya Ntwari, benda imbugita bacanira amabuye bashyashya imbugita ngo bibize kuborohera. Namusabiye imbabazi bigeraho ndananirwa, nemera kwakira urwaje. Icyari kiri kumbabaza kurusha ibindi ni uko Ntwari yari azi ko ari njye wamugambaniye. Ntwari baramufashe bamwegereza imbugita ngo bamukuremo ijisho. Umuborogo we nari ndi kumva amarira yanjye yari yakamye. Mu gihe Ntwari ari kuboroga arwana nabo, ibisekuru byankoreye igitangaza ntazigera nibagirwa: imvura. Imvura yaguye itunguranye ikirere kitabanje gukuba. Buri wese yaratunguwe, abaryama bakwirwa imishwaro bari gusakuza cyane bati imvura iraguye, imvura iraguye, imvura iraguye. Badutaye aho njye na Ntwari imvura iri kutunyagira. Uko imvura yatunyagiye ibyishimo byari biri kuzura umutima wanjye. Nakagerageza gutega amatwi ngo numve ko Ntwari ari aho hafi, ariko simbishyikire. Imvura yari iremereye cyane ndetse yamaze igihe kirekire iri kugwa, yari kumbuye ubutaka koko. Imvura yaraguye umunsi urirenga imbeho iba nyinshi. Nuko mu rukerera imvura itangira guhita, igicuku cyari kinishye inyoni ziririmba uturirimbo tw'akanyamuneza. Umuyaga uhuha utanga ibyishimo hose. Icyo gitondo akazuba karashe gatanga umucyo w'ibyishimo. Imvura yaguye yari yatwaye agahinda kanjye byibura numvaga ngiye kubaho. Nubwo byari bimeze bityo, amatsiko yo kumenya uko Ntwari ameze yari menshi. Nari nshaka kumukuraho, numva nshaka no kumuhobera. Igituza cye nari ngikumbuye cyane. Akanyamuneza kumvikanaga mu majwi y'abaryama bose. Nubwo batunyuragaho baseka, ariko ntacyo byibura bari bishimye. Namenye ko Ntwari yari ari muzima bivuye ku mwana w'umukobwa wabonye Ntwari. Ahita avuga ati dore wa musore wo mu baseka batigiza bari butambira ibisekuru byacu uyu munsi. Mugenzi we yarikirije ati ni igitambo Imana yatwoherereje ngo tuje kuyishimira nimara kuduha imvura. Niko numvise ababyeyi banjye bavuga. Abana bakomeje kuganira byinshi byababazaga umutima wanjye. Niyunguye inama mpamagara abo bana. Abana barankundira baranyegera ndababaza nti mwabana mwe uriya musore muri kumureba? Abana baransubiza bati twamubonye. Mpita mbabwira nti uriya niwe wazanye imvura iwacu, napfa ntabwo muzongera kubona imvura ukundi. Uwo mwana umwe ahita avuga ati noneho nanjye nazapfa imvura itaguye kuko mama wanjye yarapfuye. Ndamubwira nti ihangane uzamusangiye yagiye mwongere muhure. Namaze kubahumuriza nuko mbaza abana nti ese hari umuntu uri hano hafi? Umwana umwe ati nuriya musore gusa uri hano. Namenye ko ngomba kugira vuba mbere y'uko abaryama bava ku butaka bakoreshaga bashimira Imana. Ninginze abana ngira nti ntimubona ko imvura yaguye abantu bose bakaba bishimye? Murashaka ko imvura igenda ntizagaruke? Abana bati oya. Umwana yakomeje agira ati njye nakora igishoboka cyose imvura igahora igwa,
kuko iyi imvura idahari inzara yica abantu maze ibigona bikabarya. Ndamubwira nti rero nimumfashe dutabare uriya muntu watuzaniye iyi imvura. Abana bose bahakaniye icyarimwe bati oya, uriya muhungu ntitwamufungura, kanyandekwe yatwica. Nakomeje kubinginga mvuga nti ngaho njyewe ni mu nzira ikure, ubundi twigendere, uriya musore tumusige baze kumuha Imana. Umwana umwe yarabyumvise undi arabyanga. Abana bakomeza guterana amagambo, umwe ashaka kumfungura undi atabishaka. Nyuma y'impaka ndende umwana umwe yanyegereye aranzirikura. Arangije ahita avuga ati ntuvuge ko ari njyewe batampana. Naramuhobereye ndamushimira nti urakoze cyane, ibisekuru byacu bikurinde wa mwana we. Nuko abana bikorera ibibindi byabo berekeza ku mugezi. Ubwo nanjye ngenda negeraho Ntwari ari ku mahirwe yanjye namugezeho. Ibituza byari byabyimbiwe ahantu hose namukoraga. Yaratakaga nta kabuza kuko yari yakubiswe inkoni nyinshi cyane. Narwanye no guhambura imigozi yari muziritse, gusa yari hambiranye mu buryo bw'amayobera. Yari isobekeranye cyane. Mbonye binyobeye agahinda kanyishe, nkoresha ibimenyetso mubaza nti ese nta kintu ufite cyaca imigozi? Nta mwirongi Ntwari yari afite, sinamenye igisubizo yampaye. Nahisemo kumusaba musanga na kuma gatoyo, nirwanaho nkati iyo migozi muziritse. Byose nabikoraga meze nk'umuntu wigura ngo mugaragarize ko nta kibi nari ngambiriye. Nageze aho ndabishobora arahindukira arampobera, arankomeza cyane nanjye ndikurira. Numvaga mfite byinshi byo kumubwira, cyane cyane kumusaba imbabazi ari ku mwanya wari muto. Ntwari yagombaga kuvaho ngo akagenda abaryama bataragaruka. Ntwari yongeye kubona umwirongi we, nuko awuvuza ambwira mbaza ate se urasigara hano, waje tukajyana ko barakwica. Yateze ibiganza musubiza ko batakinyishe kuko imvura yaguye. Ntabwo yigeze ambaza niba batamenye ko ari umuseka batigiza, kuko ibimenyetso bari babimweretse yarari gukeka ko ari njye wabivuze. Ariko akazi nari mukoreye byo kumutabara byatumye yongera kunyizera. Avuze umwirongi ambwira ko agiye kunsezera. Akomeza avuga ati gusa nibamenya ko wamfashije gutoroka, nta kabuza n'ubundi barakwica kuko nicyo bari bashaka. Ubahaye impamvu ituma bakwica. Natekereje kabiri numva nshaka kujyana nawe. Mu gihe nkiri kubitekerezaho numvisha abaryama baza batwegera bavuza akaruri, ibyishimo ari byinshi mu majwi yabo. Gusa numva bari guturuka impande zose ku buryo ubuhungiro bwari ntabwo nabibwiye Ntwari. Avuze umwirongi ambaza ate se urashaka ko tujyana? Namuciriye amarenga ndamuhakanira, kuko kujyana nawe kwari ugucika mu muryango w'iwacu, kandi urukundo rwanjye nawo n'ubundi ntirwari gushoboka iwabo, ntibari kunyemera, natwe iwacu ntibari kumwemera. Ntwari yansezeyeho havuze umwirongi mu gahinda kenshi agira aturabeho Munyana we, usigara amahoro wenda Imana y'iwacu nibishaka nzongera nkubone. Ntwari nta kindi yarengejeho yagiye yiruka. Sinamenye aho yarengeye kuko urusaku rw'abaryama rwari ruri kuba rwinshi. Bangezeho basanga mpagaze umutima wanjye wuzuye intimba. Nari mfite umujinya mwinshi ariko ntawe nari kuwutura, kuko imbaraga zari nkeya. Abaryama batunguwe no kubura Ntwari aho yarari, basakuriza icyarimwe bambaza bati wa mugambanya ari hehe? Ari hehe umuseka atigeza ngo tumuhe Imana? Kanyandekwe nawe yarahageze asanga abantu bose bahagaze bankikije. Nawe yakubiswe n'inkwabonye imigozi yari tuziritse aho hasi. Nawe yihutiye kunyegera ambaza ati wa musore w'ikiragi ari hehe? Byagenze gute kugira ngo ave hano? Mu bwoba bwinshi buvanze n'agahinda nari mfite, namusubije mubwira nti ese nabibwirwa n'iki ko ntabona? Ahubwo mwe mufite amaso mwambwira uko byagenze. Kanyandekwe n'uburakari bwinshi ahita avuga ati nawe ko waruhambiriye ninde waguhambuye? Nariye iminwa ndamusubiza nti simbaza amazina,
gusa nzara abasore babiri babikoze. Nagize ngo nimwe mwabohereje. Kanyandekwe yatanze itegeko arakaye cyane aravuga ati nimushakisha imihanda yose muzanuri ya musore urabikora ndamugororera. Abasore babaryama bakwiriye ahantu hose n'ibikoresho by'ubwicanyi mu maboko. Kanyandekwe yambwiranye umujinya mwinshi ati nawe ibyawe ndabyigaho. Mu ijwi rituje ndamusubiza nti ese ko imvura yaguye n'iki kindi mushaka. Kanyandekwe ntacyo yasubije ahubwo numvise ashingura ibirenge agenda. Nuko nanjye nsigara mpagaze aho ngaho. Nafashe urugendo nsubira mu rugo intambwe imwe ku yindi. Ibitekerezo byanjye byari biri gutekereza Ntwari. Twatandukanye mukunda gusa sinabona amahirwe yo kubimubwira. Nizeraga ko nawe ankunda ariko nawe aba nkanjye ntiyabimbwira. Inzira yose nagiye ndira nta n'umwe wambazaga icyo nabaye. Kuko uretse Ntwari nta wundi muntu wari unyitayeho muri iyi si. Umuhanda wose nta zindi nkuru zavugwaga uretse imvura yaguye. Na Ntwari uri gushakishwa uruhindu. Nakomezaga kumusengera ngo agume ari muzima. Wenda tuzongere duhure. Uretse amaso yanjye naho buri gice cy'umubiri wanjye cyari kiri kumunyishyuza. Imana yari yadusekeye imvura yarongeye iragwa. Ndi muri uwo muhanda utagira inzu n'imwe hafi yawo. Nakomeje kugenda buhoro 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 cyane. Imvura nayo ntiyamvuye ku mutwe nifuje ko yakomeza kugwa. Nuko bigaha Ntwari umwanya wo gucika baryama bari bamuri inyuma. Koko nta mvura idahita imvura yaje guhita. Aribwo nanjye ndi kugera mu rugo. Nasanze iwacu hateraniye abantu benshi bishimye. Bari bari kunywa gasururu kuko mbere yuko amapfa atera ngo amasaka abure mama yari umwezi wako. Abaryama basabye mama kwifashisha amasaka bari barahunitse ngo abengera gasururu bishimira imvura ko yagarutse. Nageze ku irembo ry'iwacu mpasanga bucura ari gusimbuka umugozi kuko yarabikundaga cyane. Yansatiriye yiruka arampobera arankomeza numva urukumbuzi yaramfitiye. Arangije arambwira ati naragukumbuye. Nari nzi ko utazagaruka wapfuye. Namukoze ku mutwe ndamubwira nti sinari gupfa kuko ibisekuru byacu byarandinze ndetse bimpa n'umurinzi. Bucura yaranyitegereje ati reka njye kukuzanira agasururu rashonje. Ndamubaza nti ubibwiwe n'iki? Ahita nsubiza ati iminwa yawe irumye cyane guma aha nkuzanire. Bucura yanyicaje ahantu heza nawe aranyaruka nk'umurabyo. Bidatinze yanzaniye agasururu ntangira kunywa. Numva ngaruye ubuzima. Bucura yari afite byinshi byo kumbwira ari nako afite byinshi byo kumbaza. Nuko yitsa imitima agira ati bavugaga ko ibisimba byo mu ishyamba byakuriye. Nahoraga ndikurira nzi ngo warapfuye. Ese mwari iriya shyamba nta bisimba bibamo? Nabanje kwisomera ku musururu ndamubwira nti ibisimba birya abantu bibamo ndetse ntiwamaramo ijoro rimwe bitaraho kurya. Ririya shyamba riteye ubwoba ntuzajyeyo ibisimba bitazakurya. Nuko ahita nsubiza ati none se wako bitakuriye. Uretse kuntera agahinda no kunyibutsa Ntwari nikundiye nta kindi bibazo nk'ibyo byari biri kumfasha. Nahisemo kumujijisha mubaza nti ese nikuze yagufataga neza? Aransubiza ati yego. Yongeraho ati nikuze na mama bahoraga bishimye cyane kubera ko wapfuye. Nuko bimutera amatsiko nuko arambaza ati nukubera iki mama kwanga kandi ari we wakubyaye? Icyo kibazo cyashegesha umutima wanjye. Kandi mama naramukundaga cyane sinari kumuvuga nabi mu buryo bwari bwo bwose. Nafashe bucura akaboko ndamusubiza nti mama ntabwo anyanga kuko yabanyanga bayaranyishe nkiri muto. Ariko yarandeze ndakura bitewe n'ukuntu ankunda cyane. Yababajwe n'uko ntabona. Nuko manurijwe ndamubwira nti
Mama ni umubyeyi mwiza cyane. Twese aradukunda kuko turi abana be. Namubwiye ibyo nifuza kuko nahoraga nifuza kumva urukundo rw'umubyeyi ntigeze mbona na rimwe. Nkiri kuganira na bucura agasore k'abasore kaje cyerekeza mu rugo. Abo basore bari bishimye cyane. Nuko umwe aravuga aturiye museka atigize yarari kubona araducika. Reka tujye kwa kumutware kanyande ku ingororano zacu nk'uko yazitwemereye. Agacuma nari mfite karancitse kagwa hasi. Ubwoba buranyica nahise menya ko Ntwari atakiri muzima.